Yes, bibe byiza kuri mwe mwese mukomeza gukurikira ibiganiro ndetse n'amakuru tubahereza hano kuri UR Update TV. Gusa hano tugarutse nk'ibisanzwe tubagezaho amakuru navuga meza cyane. Navuga yuko ari amakuru yari akenewe cyangwa se akenewe n'abantu benshi cyane. So rero natinze uyu munsi tugiye kubereka apu cyangwa se urubuga bita ihugure apu ushobora gukoreraho amafaranga mu buryo bworoshye utabetinze, mbese ari ubushake cyangwa se uruhare rwawe wowe ubwawe ubigezemo, warangiza ugakorera amafaranga kuri urwo rubuga bita ihugure apu rworoshye. Ati bigenda bite rero? Nibyo tugiye kubasobanurira kugira ngo umuntu wese uri hano abigerageze abihugiyemo. Icyo bisaba ni ukuba wizewe mu mutwe wawe uvuga ati se bambajije aka kantu nagasubiza. Ubundi uko usubiza ibibazo, ni ibibazo baguhereza wasubiza bitatu muri byo bakaguhereza amafaranga yawe. So rero natinze mwabantu mwe ibi bintu abantu benshi ntibarabimenya, ariko urwo rubuga rurahari hano mu Rwanda kandi rurakora neza cyane, barwita ihugure apu. So rero natinze, nibyo tugiye kubereka ukuntu bikora kugira ngo buri wese abigerageze, ubundi mutangire mukorere amafaranga byoroshye cyane. So natinze rero, urajya fata telefone yawe ujye muri Chrome cyangwa se Google Chrome, ubundi usacingemo iyi website ngiye kukwereka cyangwa se tugiye gushyiramo. Turajyana akantu ku kandi, ubundi iyi video irarangira wamaze kubona neza ukuntu ibintu byose bigenda. Nta kindi bigusaba wowe ni ugukurikira kugeza iyi video irangiye, ubundi ugatangira gukorera cash mu buryo bworoshye rwose. So rero natinze, reka nangire. Nta kindi, ubwo twagiye muri Google yawe, ubwo ubundi uhite dusacingamo eshatu akadomo quiz akadomo site akadomo rwa, kuko ngewe nsanzwe njyamo bihita byizanamo ngira ngo wayibonye. ni ihugure apu, urubuga rukorera mu Rwanda. Ubundi dusacinge byoroshye cyane, urabona ko bifungutse. Icyo bahita bakubaza bigifunguka, arahita bakubaza ati urahitamo uruhe rurimi, ni Ikinyarwanda ubundi ugakomeza. Ubwo twahisemo Ikinyarwanda, urabona ko bikunze. Ubundi dukandehe ibikurikira turebe uko bifunguka. Nta kindi, bigifunguka urahita ubona ko bahita bakwereka amategeko n'amabwiriza y'ibi bintu cyangwa se y'iyi apu twinjiyemo n'uburyo ukoreramo amafaranga, ndetse banagusobanurira uburyo bikoramo. So amategeko n'amabwiriza rero ngira ngo tubona ni ibintu biri mu Kinyarwanda ko ni abantu bakorera mu Rwanda. Ikintu urubuga rwashyiriweho ni ukugira ngo abantu bakomeze bihugure mu bumenyi, ndetse n'ubumenyi ufite we bwakubyarira amafaranga, kugira ngo binarusheho gushishikariza abanyarwanda gukomeza kugira umuco wo gusoma. So rero ihugure apu, dusomye amategeko n'amabwiriza nk'uko muyabona, ihugure apu ni urubuga rwashyizweho na MKVK Limited, rubaza abarusura ibibazo bitandukanye, ubisubiza neza cyangwa se ababisubiza neza bakabihemberwa. Haba harimo, ni ukuvuga ubwoko bw'ibibazo bakubaza: ubumenyi rusange, siporo na music. Wiyandikisha aho ushaka ukabazwa ibibazo byaho. Ni ukuvuga ushobora guhitamo ati ngewe murambaza ku bumenyi rusange, akaba ariho bakubaza, cyangwa se uti murambaza muri siporo cyangwa se muri music, bakakubaza aho weho wahisemo ushaka, akariho bakubaza. Uhembwa iyo ukoze ibibazo bitatu wabajijwe byose, kuko uhabwa ibibazo n'ibisubizo ugahitamo igisubizo kizima. Bivuze ikindi, multiple choice ngira ngo babigusobanurire. Ati iyo ukozemo ibibazo bitatu wahawe ako kanya uhita uhembwa. Ubwo ni ukuvuga ngo baba bagiye babiguhereza, ngira ngo abantu babazi ibibazo bya perime cyangwa se bya provisoire ukuntu bikorwa muri multiple choice. Nyine ni ukuguhereza ikibazo ugahitamo igisubizo cy'ukuri. Iyo ukozemo bitatu barabiguhembera, ngira ngo nibyo bari kugenda basobanura. Ihugure apu iguhemba 200% y'amafaranga wishyuye wiyandikisha. Urumva, ni ukuvuga ati uraza kubibona, ntago mutumva ngo amafaranga wishyuye ngo ugire ngo nakayabo. Ni ibintu byoroshye cyane, turakomeza tugendane turabibona. Uru rubuga rwashyizweho mu buryo
bwo gukomeza gukundisha abanyarwanda gusoma no gukoresha ubumenyi bafite no kwiga gutekereza neza kandi vuba, kuko dushyiraho igihe umuntu agomba kuba yasubije ikibazo aba yahawe. Icyo gihe kikaba ari amasegonda 12 kuri buri kibazo. Bivuze iki rero? Buri kibazo uba ufite amasegonda 12 yo kugihitamo mbere y'uko baguhereza ikindi. Kandi iyo wishe ikibazo tukwereka ko wakishe, tukakwereka igisubizo kiri cyo wari guhitamo, kuko ikibazo tubaza biba biri muri murandasi. Ngira ngo murabyumva neza. Ukica ikibazo ukishe bakwereka igisubizo ukaye gusubiza mu masegonda 12. Natinze ibindi nibisanzwe, gusa iyi muntu wemerewe gukina ibi bintu, umuntu uri munsi y'imyaka 18 nemewe kuza muri rino ubazwa. Mbongira ngo muri make ni ibyo biri muri aya mategeko n'amabwiriza nakomeje. Rero ukimara kubisoma turahita dukomeza tujye kubikurikira. Nababwiye ati harashya murakora ihugura hitamo aho ubazwa. Nta kindi umaze gusoma amategeko n'amabwiriza weho uhitamo aho ushaka kubazwa. Ngira ngo bababwiye ni muri music, sport n'ubumenyi rusange. Ngewe wenda kaduhitemo wenda mu bumenyi rusange. Numara kwahitamo urakomeza ibikurikira, uhitamo amafaranga yo kwiyandikisha. Ubwo urumva wibuke yuko bababwiye ati uhembwa 200% y'amafaranga wiyandikishije. Mu ubwo urumva niwe uhitamo ushaka. Niba uhisemo 300, 500, 2,500. Okay, bivuze iki? Wenda ko kaduhitemo twebwe hano kuri 300. Ubwo niyo tugiye kwiyandikishaho. Nta kindi. Ubwo rero tukanda he ibikurikira. Winjizemo ikindi nimero ya telefone kugira ngo baze kuba baguhereza nyine, cyangwa se babone uburyo nyine baza guhita. Urabizi nk'iyo ugiye kubetenga cyangwa ibindi biryo ushyiramo nimero yawe telefone kugira baze guhita bakwereka uburyo amafaranga yawe ava kuri telefone nyine ajyayo. Nta kindi hano ushyiramo, urashyiramo nimero ya telefone. Ubundi numara kwishyiramo wishyure, birahita bifunguka ibibazo utangire ubashe kuba wakina. Ngira ngo ibintu biroroshye cyane, mugerageze amahirwe guys. Ukeneye part 2 niba ko kuba interested cyangwa se ushaka ko tukwereka ukuntu bigenda, mubanze mubitwereke wandika muri comment ati muduhereze ibikurikira, turabikora mpaka byose n'amafaranga atangiye kuza. Mwebwe mutwereke muri comment niba bigushimishije cyangwa se hari icyo ubona byakumarira, tubereke uburyo n'ibibazo bikorwamo kugeza ubonye ibisubizo, cyangwa se amafaranga nayo akugezeho weho. Cyangwa se ushaka kubikomeza, ngira ngo nta kindi, ni ibintu biri mu Kinyarwanda birikora ugakurikiza amabwiriza. Ariko mubanze mutwereke niba mubona mwakora koko, dukomeze mubashe kuba mwareba ukuntu byose bigenda. Murakoze.